que yine kaliteyi rauna karahana meze fresh. Niba wifuza kutunga ikibanza cyiza ku mafaranga make cyane, n'igikini kigushike, iki ni ikibanza cyiza tuvumbuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata ku mihanda ibiri ahantu heza hameze fresh kandi hatuwe. Ikibanza kinini cyane gifite metero 23 kuri 30. Ni ikibanza cyiza kiryoshye kandi gihendutse amafaranga make cyane. Urabona ko hatuwe kandi ni ku mihanda ibiri. Urumva ko rwose ahangaha niho wahagura ukateganyiriza amazu y'ubucuruzi nta kibazo, kuko ni ku muhanda munini main road. Urabona ko rwose nta kibazo, haratuwe, hameze neza, hari amazi n'umuriro, cyangwa urutsinga murarubona. Iki kibanza rero kiragurishwa, iki kibanza kiragurishwa amafaranga make cyane, miliyoni n'igice yonyine. Umuntu uri tayari kabisa asimbuke tumwihere imari. Iki kibanza cyose uko mukibona kiragurishwa miliyoni n'igice, gifite 23 kuri 30, kiri ku mihanda ibiri. Umuhanda washaka wose wakubakira kuri uwo nguwo, ushatse wareba kuri uriya cyangwa se washaka ukareba kuri uyu nguyu, yose ni imihanda ikora kuri iki kibanza. Kandi urabona ko ari muri karitsiye nziza ituwe, aha ni mu murenge wa Nyamata mu karere ka Bugesera, hano heza hameze neza fresh, kandi muri bino byerekezo gusa n'uwerekeza ku kibuga cy'indege cya Bugesera. Urumva rero aha hantu haguze ntabwo waba uhenzwe, miliyoni imwe n'igice gusa, kuko bakeneye amafaranga byihutirwa, barashaka rwose. Ubwo rero umuntu uri tayari ufite gahunda yihute kugira ngo imari itamucika, iyi ni Jacob Market nk'uko bisanzwe turabakunda. Kandi dukomeje gushimira abantu mwese mwamaze gukora subscribe, turabashimiye cyane. Abatarakora subscribe ni barwo bwa mbere urebye usuye channel yacu ya Jacob Market, wibuke gukanda aho ngaho handitse subscribe mu ibara ry'umutuku, maze ibintu bikomeze kurushaho kugenda biba byiza, imari zacu ujye uzibonera igihe. Ini Jacob Market nk'uko bisanzwe, nomero zacu ni 0782562843. Iki ni ikibanza cyiza kiri ku mihanda ibiri mu murenge wa Nyamata, kandi kinini gifite 30x23, gishaka amafaranga make cyane, miliyoni n'igice yonyine. Umuntu uri tayari naze tumwihere imari. Ciao ciao. Hanyuma reka nze mbereke karitsiye.